Umunsi mwiza aho muherereye hose tugiye guteka isosi y'umweru cyangwa se isosi yitwa sauce bechamel. Ni isosi ushobora gushyira ku mafunguro atandukanye cyangwa ushobora kwifashisha utegura amafunguro atandukanye. Ushobora kuyifashisha utegura lasagna cyangwa se lasagne, ushobora kuyifashisha utegura pizza, ushobora kuyifashisha mu guteka spaghetti no mu guteka makaroni, noneho ushobora no kuyifashisha uri kurya imboga nk'uku nguku ukayishyira hejuru. Hanyuma rero tugiye kubanza kubiza amata. Ano mata arangana na miliritiro 500, ubwo ni igice cya litiro. Ngiye kubanza kuyacanira mbanze nyabize. Amata yacu turayabiza nibuze nk'inshuro 3, hanyuma namara kubira tuyakureho, noneho tuyatereke ku ruhande, noneho dutangire guteka ya sosi yacu y'umweru. Muri no safuriya yindi tugiye gutekamo ndahita nkoresha butter. Ino sosi mu kuyiteka biba byiza iyo utekesheje butter, igiramo impumuro nziza, uba wumva ko ari isosi ihumura neza kandi iba ifite n'uburyohe kurusha uko watekesha ayandi mavuta asanzwe. Butter yacu turayireka ishonge, hanyuma nimara gushonga turagenda dukurikizaho ibindi gake gake. Hanyuma butter yacu nimara gushonga, ahangaha iyo ushyizemo butter ugomba guteka ku muriro mukeya cyane, butter igashonga ku muriro mukeya cyane. Noneho turahita dushyiramo ibiyiko 3 by'ifarini, ibiyiko bitoya, pana bya biyiko binini cyane, ibiyiko 3 by'ifarine nibyo ngiye gukoresha muri miliritiro 500 z'amata cyangwa se igice cya litiro. Ahangaha rero n'ubundi umuriro ugomba kuba ari mukeya cyane. Iyo bibaye na byiza urawuzimya, noneho ukavanga iyi farini muri aya mavuta ku buryo uri buze kubona ko nta tuntu tw'utubumbe turimo. Uravanga neza ukabona ko ifarini yawe yavangitse n'aya mavuta. Nibuze iminota 2 ibihagije uri kuvanga gutya kandi ku kariro gakeya cyane, cyangwa se waba uri nko guteka ku mbabura ahandi utabona uri bugende ugabanya umuriro, bikaba ngombwa kukuraho ukavanga wakuye ku muriro, nibyo biba byiza cyane kuko ahangaha gushirira biba byoroshye cyane iyo washyize ku muriro mwinshi. Ugomba gushyira kuri ka kariro ka nyuma. Hano rero turahita dusukamo ya mata yacu. Amata uko uyasukamo ntabwo urekeraho kuvanga, ugenda uvanga kugenda usukamo amata gake gake, ugenda uvanga. Njyewe ndi guteka ino sosi ntabwo ndekeraho kuvanga, ngenda mvanga gutya uko ngenda nsukamo amata kandi ku muriro utari mwinshi. Hahandi nababwiraga ugishyiramo ifarini ko ari byiza gushyira ku kariro gakeya cyane. Iyo ugiye noneho no gushyiramo amata nanone nuko, hanyuma warangiza ukagenda uvanga. Uko ugenda uvanga ugenda wongera umuriro, ariko ukirinda guteka ku muriro mwinshi. Biba byoroshye cyane ko byahita bishirira ushyize ku muriro mwinshi. Umuriro mukeya uko bigenda bibira niko bigenda bifata, ni nako uzajya ukomeza kugenda uvanga. Murabona ko biri kugenda bifata, isosi yacu iri kugenda ifata. Uravanga nibuze, njye hano nakoresheje iminota 10 nibwo nayikuye ku muriro. Biba byiza hagati y'iminota 10 n'iminota 8 isosi yawe iba ihiye neza kandi iba yafashe neza. Hano rero ngiye kongeramo umunyu, ndashyiramo umunyu, nshyiremo na black pepper, agafu ka black pepper. Hano ngiye gukoresha cinnamon, mfite agati, ntabwo mfite agafu ka cinnamon. Ngiye kukarapa kuri no rape, ndashyiramo gake, ntabwo kano gati kose ndi bukarape. Bisa n'ibirushya ariko agafu ugenda ukabona. Iyo udafite agafu ushobora gukoresha rape gutya, agafu gakeya ko gushyira muri aya masosi ntabwo wakabura.
Isosi yacu murabona ukuntu yafashe yagabanutse, ni isosi ifashe cyane, isosi yacu y'umweru, isosi bechamel. Ngiyi uko itegurwa, ntabwo ari uku nguku gusa, igiye itegurwa mu buryo butandukanye, ariko iby'ibanze ni uku nguku itegurwa. Ushobora kuyivangira mu tundi tuntu dutandukanye, ariko iyi ngiyi iroroshye cyane, ntabwo irimo ibintu byinshi. Kwa kundi nababwiye ushobora kuyifata ushobora no kuyifata gutya konyine yonyine, hari abantu bakunda kuyinywa gusa nta kindi kintu bashyizemo, cyangwa se ukayirya nk'uko ngiye kuyirya. Brokoli zanjye namaze kuziteka, nazitetse mu ifuru. Zino brokoli na karoti nabitetse mu ifuru, ziraryoha cyane, nzabereka resete yazo. Noneho ugashyira hejuru uku nguku rwose, warangiza ukarya, biba biryoshye cyane, ni ibintu biryoshye kandi ngira ngo hari ibikenerwa byose by'ifunguro ryuzuye, ngira ngo hano birimo. So ni uku nguku rero nateguye sosi bechamel, ndizera ko mwakurikiye. Tuzasubira ubutaha, njyewe nitwa Afia mu Rutasibo.